Kwirirwa abakunzi ba Global TV Rwanda, uyu munsi twabateguriye amateka ya Papa Mutagatifu Fabiyani. Ese Fabiyani ni muntu ki? Ni kubera iki? Ni cyangwa se ni izihe mpamvu zatumye ibinyamakuru cyangwa se ibitangazamakuru nka history.com ndetse na Wikipedia kuki byamwanditseho cyane? Ese uyu mupapa yaba yarakoze ibihe bitangaza, akaba ariyo mpamvu ibintu nk'ibi, umupapa nk'uyu, ese ni ibiki byatumye bamwandikaho? Ibyo byose nibyo tugiye kuganiraho cyangwa se kurebera hamwe. Ikiganiro cyacu cyitwa Mu Mateka, mukaba mugitegurirwa nanjye Adolphe Muhire buri munsi. Papa Mutagatifu Fabiyani ni wari musenyeri wa Roma, akaba yarasengeraga mu rusengero church yiwe akaba ari ER Church. Ubupapa bukaba bwaratangiye tariki 10 z'ukwa mbere muri 236, bukaba ubupapa bwe bwararangiye tariki 20 Mutarama muri 250. Amakuru bwite ye rero akaba yaravukiye i Roma, Butaliyani, akaba yarapfuye tariki 20 Mutarama muri 250, apfira i Roma mu mujyi wa Italy. Papa Fabian mu Kilatini byitwa Fabianus yari musenyeri wa Roma kuva tariki 10 Mutarama 236 kugeza ku rupfu rwe ku ya 20 Mutarama 250, asimbuye Anteras. Bivugwa ko inuma yamanutse ku mutwe we kugira ngo imugaragaze nk'amahitamo ntarirarenga ya Roho Mutagatifu yo kuba papa ukurikira. Yasimbuwe na Cornelius. Igihe kinini cy'ubupapa bwe cyaranzwe n'umubano mwiza na guverinoma y'ubwami, nuko amacakubiri yari hagati y'amakoraniro y'i Roma ya Pontian na Hippolytus ararangira. Yagabanyije Roma mu bice byitwa Diaconates, maze ashyiraho abanditsi bo gukusanya amateka y'abamaritiri. Yohereje intumwa zirindwi mu Bugalu cyangwa se Galus nk'abamisiyoneri, ariko birashoboka ko atabashije umwami w'abami Philip the Arab nk'uko bivugwa. Yapfuye ari umumaritiri mu ntangiriro z'itoteza rya Decian, kandi yubahirizwa nka mutagatifu na Kiliziya Gatolika na Kiliziya ya Orthodox. Ubuzima bwe bwo mu bwana bwiyimikwa nk'uko Liber Pontificalis ibivuga, Fabian yari imfura y'i Roma ku buryo budasubirwaho, kandi izina rya papa we Fabius. Nta kindi kizwi mu buzima bwe bwo hambere. Inkuru ivuga ku buryo yatorewe kubikwa n'umwanditsi wo mu kinyagihumbi cya kane Eusebius wa Caesarea, umuyobozi umwe amwita Flavian. Nyuma y'ubutegetsi bugufi bwa Papa Anteras, Fabian yaravuye mu cyaro aje i Roma igihe amatora mashya ya Papa yatangiraga. Eusebius avuga ko nubwo yari ahari Fabian nta n'umwe wamutekerezaga, mu gihe amazina y'abanyamadini b'ikirangirire n'imfura yari arimo gusuzumwa mu minsi 13. Inuma yaguye mu buryo butunguranye ku mutwe wa Fabian. Ku batora bari bateranye, ikimenyetso kidasanzwe kibibutsa ibivugwa mu Ivanjiri, kumanuka kwa Roho Mutagatifu kuri Yesu igihe yabatizwaga na Yohani Umubatiza. Ikoraniro ryabyizeye nk'ikimenyetso cy'uko yatoranyijwe, maze Fabian ahita agirwa musenyeri n'amajwi y'abantu bose, acclamation. Ubupapa bwe rero uko yabuhawe mu gihe cy'ubutegetsi bwa Fabian cy'imyaka 14, habayeho agahenge mu itotezwa ryari ryaratumye habaho iyirukanwa rya Pontian wabanjirije Anteras n'uwitwa Antipope Hippolytus. Fabian yari afite ijambo mu bwami, bituma asubiza imirambo yabo bombi ibavanye muri Sardinia. Aho hari harapfiriye mu mirimo y'ubutabazi mu birombe. Raporo ivuga ko yabatije umwami w'abami Philip the Arab n'umuhungu we ishobora kuba ari inkuru y'idini gusa. Nubwo byashobokaga ko yari afite imigenderanire n'ibwami, kuko imirambo ya Pontian na Hippolytus itashoboraga gutabururwa nta ruhushya rw'umwami w'abami. Ubumaritiri n'umurage we uko byagenze: iyo imiyimikwa y'umwami w'abami Decius, politiki ya guverinoma y'i Roma yo kwihanganira ubukristo yarangiye by'agateganyo. Decius yategetse buri wese mu bwami usibye Abayahudi kwerekana ubudahemuka i Roma, batanga icyorezo. Ibigirwamana byagaragazaga leta y'i Roma. Ibi ntibyari byemewe n'abakristu benshi bafataga itegeko ryamagana gusenga ibishushanyo nkaryo kwitwararika. Fabian yabaye umwe mu bazize Decius bwa mbere, apfa nk'umumaritiri ku ya 20 Mutarama muri 250, mu ntangiriro z'itoteza rya Decian, nubwo birashoboka ko yaguye muri gereza aho kwicwa rugikubita. Fabian yashyinguwe mu buvumo bwa Calixtus i Roma. Inyandiko y'Ikigereki ku mva ye yararokotse kandi iriho amagambo handitseho ngo "Fabian Musenyeri umumaritiri". N'aha dusoreje ikiganiro cyacu. Ciao ciao, ndabakunda cyane. Yari Adolphe Muhire ubagezaho ibyabaye mu mateka. Imana ikomeze ibahe umugisha kandi umwaka mushya muhire kuri mwese.